uyu munsi twatangiye amahugurwa ya lisansi be na abatoza makumyabiri na batanu ugomba kwitabira aya mahugurwa n'amahugurwa y'abatoza umupira w'amaguru n'amahugurwa twe tumaze igihe kinini tutayakoresha ariko byatewe na kafu yahagaritse amahugurwa muri afurika bitewe n'uko aaugombaga gukora ibijyanye uh, no kuvugurura e, imyigishirize muri afrika hose biba ngombwa ko natwe duhagarara kuyakoresha umwaka ushize twakoresheje groupe ya mbere nayo yitabiriwe n'abatoza makumyabiri batanu ubu hakurikiyeho indi groupe ya kabiri tua dufite abenshi uh, bamaranye igihe eh barayikoreye ariko batarabonye ayo mahirwe yo gukomeza gukora n'andi mahugurwa akurikiyeho kugira ngo bakomeze biyungure mu bumenyi mu kazi kabo ka buri munsi ko gutoza uyu munsi rero ni amahirwe twabonye yo kongera gukoresha irisansi b tukazaba duteganya no gukoresha amahugurwa yisumbuyeho ya risansi a umwaka utaha uko tuzaba tumaze kugira imyaka ibiri hari abafite lisansi be bashobora kwitabira ayo mahugurwa yandi yisumbuyeho muri make rero muri makumyabiri na batanu dufite uyu munsi harimo abategarugori batanu n'abagabo makumyabiri intego dufite muri gukoresha amahugurwa intego ya mbere ni ukongera umubare w'abatoza bafite amahugurwa bahuguye ariko nanone none ntago ari uguhugura gusa ahubwo no kugira ngo abantu bamenye uburyo bw'imitoreze igezweho muri iki gihe ko umupira ugenda uhinduka umunsi ku wundi ni ngombwa rero ko abatoza bihugura bakagira ubumenyi bufatika gutoza ubwo urumva muri make intego ni izo ebyiri tuba dufite ni ukugira ngo twongere umubare uhagije tugire umubare uhagije mu gihugu abatoza bafite amahugurwa ariko no kugira ngo tubahe ireme ryo gutoza